Sister wanjye, none se ko mbona utishimye? Yishima gute se warantwariye umugabo? Biriya bibazo sinari nzi ko twabikemuye koko. Tubikemura gute se? Ubu ntabwo namubuze. Nyine reka nkubwire, urumva jyewe uri umutipe yarabanje arambeshya ngo mwaratandukanye. Twaratandukanye. Ndetse ntabwo wumvaga tuvugana. Njye yarambeshye ngo mwaratandukanye. Nyuma yo kumbeshya ngo mwaratandukanye, ndangije murana umuntu nyine utagize ikintu atwaye, ndamwemera. Shawe, wabonaga twaratandukanye. Uriya musore se None wari se reka kubona nkubwire, mwangiriye? Ubundi uriya musore, reka nkubwire, umusore ushobora kuza agatereta mu rugo bibiri harimo abavandimwe bavukana, ubundi ubwo we yarashingaga buriya Imana Wenda wasanga ari ntiyakugiriye wowe wamushingiye. Imana, buriya Imana ntiyakugiriye neza. Mbese ko yabanje kumpitamo, ntabwo yabanje kuguhitamo. Nimba yaraguhisemo Ahubwo ko ni wowe atakugumanye. wamushinzeho. Nimba yaraguhisemo ko atakugumanye. Ni uko wamushinzeho. Ese reka nkubaze, Ukamwumbuza. birakwiye ko abavandimwe babaho barakarana hejuru y'umugabo? Amana, abagabo barabuze. Noneho nawe urabibona ko babuze. Batabura se ntabwo ari wowe watumye agenda? Noneho Noneho uzabona erega uranaseka nta tuzamusangira. n'isoni. Uzabona uzareka tugusangire. Tuzamusangira se tumusangira iki? Ntabwo Umva, ikibazo gihari. igihe gishize cyose Wowe nta ni n'undi umuntu, muntu ni wowe ufite ndabona. igikundiro, ni wowe ufite igikundiro, sibyo? Wowe baragukunda, njyewe ubona mba ndi kubihomaho, sibyo se? Erega mana, Imana, wowe Imana yaguhaye igikundiro, sister wanjye, ni ukuri kw'Imana, uzareke Ase ndekura dusangire. wowe. Ahako ubundi usangira Ahubwo kwa reka vantu nta nze kintu nkwereke. bitwaye. Sha, ntabwo wabinkora, ntiwabinkora, ntiwabinkora. Ahubwo ngiye kukuvuna nzamusiga. Ntabwo wabinkora. Njye Ni nyine. Mariya, papa, daddy. Ariko bite byanyu sha? Arimo aranyica. Ko numvise ko muba mwaruteye hejuru, nta nubwo mu mwanya umuntu ngo atekereze. Ariko njyaho Jya uvuga ntwara wicaye, umugabo, kose. ntwara Jya umugabo, uvuga ntwara wicaye, jya uvuga umugabo. Jya wubaha Uvuga papa. wicaye. Ariko icara. Ntabwo none Ugiye kunsuzugura nanjye se? Ubaha papa, wicare mwana. Mo ni ibiki musakuze ba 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 amagambo Papa, nayo? urumva bikwiye rata ko njye na murumuna wanjye dupfa umugabo? Mwe gupfa abagabo? Turi gupfa umugabo. Mukazamusakura ungana Ngaho ibibazo, mupfa abagabo. umuntu mukuru nk'uyu nguyu Ubwa mbere yantwariye umugabo. Hariya reka mbabaze. Ako papa, Umva se, umugabo aramujyana n'ikofi. Reka ntege amatwi. Ko Murya papa ibyavuye. mama atigeze amutwara, ko Ibyo papa mama Ako se jya batamutwaye unyumva nawe, umugabo. jya unyumva nawe, murya ibyavuye. Uba wabikoreye. Ibyo nabahahiye mutayo byavuye, mukica mupfa abagabo. Nyine ibyibazo, uyu niwe wabitangiye. Harya wa muri hepfo y'umugabo murabuzi muhawe mufate amasuka mujya kuwuhinga, mugere vuba kandi. Papa, ntiwabinkorana, navuye muri salon kwisigisha inzara, ntabwo Mugere. najyayo. Muhaguruke, muhaguruke se. Papa, ntabwo wabinkora, ntabwo wabinkora. Muce hano, muce hano, cyangwa ca nyura hano, nyiragaza nyura hano. Ibyo mwigize mucanga mugende. Akumurira. Nabwiye ngo muce hano. Ubwo buno bwanyu muba mwirirwe mwakaza n'ubwo busatsi deba, ndaza kuyikata iyo misatsi, nayikata mu ngayo ndaje ariko. Mana, ngize amahirwe ndakubonye. Amahirwe y'iki ko ntagishaka kuvugana n'umuryango wanyu? Ndekura. Umuryango wacu dutwaye iki? None se ujye ntabwo uzi iby'ubushize mwankoreye se? Nkuraho izo njaba nyine. Wumva bébé, wumva basorohamo nkubwire. Rero Uruhamo muri ino minsi nkubwire. nsigaye nsenga rwose, mfata n'amasakaramentu, mbabarira. Uruhamo nkubwire nyine, ngo ubwire uko byagenze. Shyiramo metero ubundi uvuge Nta nkumve. metero, mbabarira, reka mba ngufitiye ubwuzu. Akuzi iyo usetse ukuntu bikubera, usetse birakubera chéri, ya romantique. Inyiso yawe imeze nk'intobo. Umva ukuntu byagenze. Iki? Mukuru wanjye igira amahane. None? Nta kundi kuntu nari bubigenze, nagombaga kuba ku ruhande rwe hariya. Kandi ni ukuri ndagukunda pe. Urankunda? Ndagukunda chéri, ndagukunda. Nyuma y'ibyo mwankoreye hariya, Biriya bintu mba nkubwiye, mukanuraguza amashashi, biriya urankunda. bintu byirengagiza, sibyo? Natinyaga mukuru wanjye hariya, kandi numvaga ko ari kunshinza ko nagutwaye, ariko ntago ariko biri, waratwarikundaniye. None se ninde yakubwiye ko ahari urwango hashobora kuva n'urukundo? Nyine, ariko nanone buriya abakundanye nibo bajya bavuga ko aho iminsi yaciye, isi y'urukundo, n'indi kuvuga hadaca urwango. None uragarutse? Ndagarutse, nje nsaba imbabazi. Urambabarira? None se nsaba imbabazi bazisabira mu nzira ra? None se kari Wareka nkubonye, ntabwo witabaga telefone yanjye, nibwo nkubonye chéri, jya worohamo. Reka kunkozaho icyo kirifu rero. Kanumve nimba umutima wawe uteranye. Kandi kuvuga ngo ndeka kunkozaho igifu, uri Uzi ko urukundo ukiri ufite. Uri kuntera ubushagarira nyine, reka kunyegereza inda. Ubushagarire se wamburanye iki? Wamburanye iki? Uve kuri mukuru wanjye uriya uba ushabiriye kuri, wamburanye iki ubundi? Yakunda. Ndabona wagira ngo wariye amavubi. Ni amavubi nariye, Nta n'isoni mbabarira. ukigira. Ni soni ziki mu rukundo? Nta soni ku kintu kijyanye n'umugabo. Noneho mbabarira, wowe ntabwo yaba ari jyewe ahubwo ndirimbira kuko ntabwo ndabimenyereje. Shareka. Si widagaduye se? Reka Ntabwo ningende. nidagaduye, ntabwo nidagaduye, ni ukuri. Kati. Ndarota cyangwa uriya ni chéri wanjye wa kera? Bibaye ari byo, nyirangaza hari nakwica umuntu. Kanze nkwereke ubu, reka nze nkwereke sha, ubu reka nze nkwereke. Mpabize, wambabariye se? Sha, ibintu by'imbabazi. Ngaho kujyana imiriko, mbabariye mpabize. Hakomenya ugiye kunshimura. Ntabwo ngiye gushimuta, reka ni urukundo. Nyirangasari wagashishwa, reka nze nkwereke sha. Nta muryango si uw'abasazira.